mwiri we na mwaramutse bitewe naho muri kino ni icyumweru cyacu cya 2021 tubagezaho amatangazo n'amakuru atandukanye agenda akurikirana uko icyorezo cya COVID gihagaze na gahunda yo kwikingira uko bihagaze muri rusange. Njye ugiye kubibagezaho nitwa Noela. Turahera ku kibazo cya mbere, ari umuvandimwe wabajije ati ese ni bande bemerewe gukingirwa cyangwa guhabwa urukingo rwa COVID-19? Igisubizo ni iki gikurikira: abantu bemerewe guhabwa urukingo ni aba bakurikira: umuntu ufite imyaka 60, umuntu ukora mu ruganda cyangwa muri kampani ijyanye n'inyama cyangwa babagamo inyama, uri umusirikare, waba uri umuntu ukora mu bitaro cyangwa umupolisi, n'undi muntu wemerewe kwiteza urushinge vuba ni umunyeshuri cyangwa umwarimu. Abo bantu nibo bagiye guhabwa urushinge kandi bakaruhabwa mu buryo bwihuta. Ikibazo cya kabiri, ari umuvandimwe wabajije ati nigeze kurwara COVID-19 hanyuma ndakira, ese nemerewe gufata nanone urukingo rwa COVID-19? Igisubizo dufite ni yego, wemerewe gufata urukingo kuko nubwo warwaye ubudahangarwa ntabwo uragira ku buryo COVID wayihangara. Ikibazo cya gatatu, ari umuvandimwe watubajije ati niba nari mfite COVID hanyuma ndakira, ubwo se nemerewe gufata uru rukingo? Igisubizo ni yego, wemerewe gufata runo rukingo niyo waba wararwaye COVID hanyuma ukaza kuyikira. Ni ngombwa gufata urukingo kugira ngo umubiri ugire ubudahangarwa bujyanye n'ubundi bwoko bwa COVID bushobora gutera. Ikibazo cya kane, ari umuvandimwe wabajije ati ni irihe tandukaniro ry'ubudahangarwa bw'umuntu witeje urukingo n'umuntu utiteje urukingo rwa COVID-19? Igisubizo naha gikurikira: ubudahangarwa bwose burangana, kuko iyo udafite utiteje urukingo iyo ufashwe na COVID-19 urazaharwa cyane kandi gashobora no kuguhitana, naho uwamaze kwiteza urukingo rwa COVID-19 mbabarire 19 nawe agira ubudahangarwa kugira ngo COVID niyo yamufata ntago ashobora kuremba cyangwa ngo imuhitane kubera yafashe urukingo. Ikibazo cya gatanu, ari umuntu umuvandimwe watubajije mbese abantu barwaye diabete, indwara y'umutima cyangwa indwara zindi abana nazo zidakira, yemerewe gufata urukingo rwa COVID-19? Igisubizo ni yego, uwo muntu nibo bantu ba mbere bagomba guhabwa urwo rukingo kandi bakaruhabwa vuba vuba, kuko imibiri yabo isanzwe ifite ikibazo cyangwa ibana n'uburwayi bushobora kubatwara ubuzima umwanya wari wose, niyo mpamvu babaha urukingo. Niba kandi ufite iyindi ndwara mbere y'uko witeza urwo rushinge, ni ngombwa ko uganira na muganga wawe kugira ngo aguhe inama zikwiriye. Ikibazo cya gatandatu, ari umuvandimwe wajise ati mbese haba hariho abantu batemerewe gutarerwa cyangwa gufata runo rukingo rwa COVID-19? Igisubizo ni yego, ari abantu batemerewe gufata runo rukingo n'aba bakurikira: umuntu ugira ikibazo icyo ari cyo cyose ku gihe afashe urukingo urwo arwo rwose, akagira ibibazo bidasanzwe by'umubiri cyangwa umubiri ugahinduka, abo bantu mbere y'uko bajya kwiteza ni ngombwa ko bavugana n'umuganga wabo akabagira inama y'uko bagomba kwifata. Uwundi muntu udashobora guhabwa urukingo ni umubyeyi utwite. Uwo mubyeyi utwite ntabwo agomba kujya gufata urukingo atarabanza kubaza muganga we kugira ngo amwereke cyangwa amugire inama zikwiriye. Abo bantu tuvuze nibo batemerewe gufata urukingo batarahabwa amabwiriza na muganga. Ikibazo cya karindwi, ari umuvandimwe wabajije ati
narikingiye ariko mu nzu yanjye harimo umurwayi wa COVID-19 nshobora kujya ku kazi cyangwa nkajya gukora mu bikorwa byanjye bisanzwe. Igisubizo ni yego, ushobora kujya mu kazi cyangwa ugakora mu bikorwa byawe bisanzwe iyo wamaze kwikingira kandi ufite n'umurwayi wo muri umurwayi wa COVID ari mu nzu, birakorohera kujya gukora akazi nta kibazo. Ikibazo cya munani, hari umuvandimwe wabajije ati urukingo rwa COVID-19 rurakingira indwara zose cyangwa ibyorezo byose bishobora gufata umuntu? Igisubizo ni oya, ariko harimo oya na yego ku bibazo bibiri. Uru rukingo rukingira gusa ikibazo kijyanye na COVID-19 cyangwa icyorezo cya COVID-19 y'ubwoko bwose bwashobora kugufata, ariko ntabwo bushobora kugukingira icyorezo kindi kitari COVID-19. Icyo gisubizo ndakeka ko gihagije. Ikibazo cya cyenda, hari umuvandimwe wabajije ati ni izihe ngaruka abantu barimo bagira nyuma yo guterwa urukingo rwa COVID-19? Igisubizo dufite hano ni uko abantu dufiteye bitandukanye kandi imibiri yacu ntabwo iteye kimwe. Hari abagira umuriro cyangwa bakagira umunaniro cyangwa bakagira imbeho, ni ibintu bisanzwe kandi nta kintu bigutwaye. Mu gihe ari abashobora kubimarana umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri, icyo gihe birangiye wumva ugarukanye imbaraga zawe bisanzwe. Ariko iyo ubonye birengeje bikarenza iminsi cyangwa iminsi itatu cyangwa iminsi itanu, ni ngombwa ko yihutira kujya kureba umuganga kugira ngo arebe agukurikirane hakiri kare. Ikibazo cya cumi nicyo cya nyuma, hari umuvandimwe watubajije ati abantu bangahe bamaze gukingirwa muri Amerika, ni ukuvuga muri Amerika yose, abaturage batuye muri Amerika. Igisubizo dufite hano ni twahawe n'ibigo bikuru bishinzwe imiti n'inkingo, biravuga ko inshinge miliyoni 126 nizo zimaze gutangwa muri Amerika yose muri rusange. Mbese ni ukuvuga ari ikigereranyo cy'abantu 4 ku 10 nibo bamaze gukingirwa muri Amerika yose. Ayo niyo matangazo twari dufite uyu munsi n'ibisubizo byabyo. Murakoze kandi mugire ibihe byiza.